umuntu yaguye mentioninza amubwira ati wasabye imbabazi ntashaka zisabe kuko uyu mujene afite mu operasi yakomeye wabonye ibintu ejo bundi byabaye kuri Bruce Melody Nyagatare ako se biri abintu byo nabyo wenda tubigarutseho gatoya nanga n'ibyapa binini bya Karundura kira gitaramo cyabereye hehe Nyagatare cyari Nyagatare Nyagatare ni wabo wande ni wabo wayago ni wabo wayago nge ni nahi wacu niho mu rugo cyane hari mu mujyi ari gitaramo cyabereye hari ya muri ra santere hari ya hepfo y'ikibugaho igitaramo cyabereye niho mu rugo ni wabo nabagukurikiye kuri Ego Sound studio uzabyumva nabazi ko mbeshya azanyomoza ariko nge rero ka nkubwino narabona iriya video furu yo kuri te nkubwino rero kuno birabi nuko ni yago wishyuye yarishyuye amafaranga menshi umuntu mubi uri muri nge yabayeho ntago mbihakana yabayeho ndi nirwanaho ndataka imyaka ine wari wese ingeze nge nayo ndavanereka nshiremo igakantu kakagume kamwe cyangwa tubiri ndebe ukuntu bimera ndakomeretsa ngira bo nkomeretsa ngira bo ngira gutariko ndagushimiye cyane kubera ko mukuru wanjye amanye kubera ko mukuru wanjye ambwiye ati ibyo bintu bireke ngiye mbabwiye ko mutazongera kunyumva muri bijyanye n'amatiku ya social media hanyuma reka dukomezanye kuva hari igitaramo cyabereye ugere wabo wayago bita tabagwe yego ni igihumbi kuri moto ntabwo ari kure n'umuhanda ukoze mwiza wa kaburimbo ushobora kurenza iminota 20 utageze wabo wayago hanyuma biriya bintu akaba yarabikoze mu rwego yarateguye yafashe abantu ngo agaragaze bamwumva benshi burubyiruko ndetse bari abantu banahageze hariya banahageze basanze hari abantu babatanze kubera ko abantu bakunda ibitaramo hari abantu bo mu cyaro babaga bavuyeho bitazaruko muhehe muri bira bice by'icyaro baje mu gitaramo baza kare kugira bajye kuri ya myanya y'imbere aho bazajya babivuga bagaragara abantu bazanye ibyapa n'abari bari muri uwo mugambi muri operasiyo basanze hari abantu babatanze imbere nabwo barishyura kugira ngo abantu bari imbere basubizwe inyuma ba bantu baje bazanye ibyapa nabaje kwica vibe za Bruce Melody begere neza stage guri ariko se biri abintu si bura twabifata nk'ikise aho subi ibintu yago nibizamukoraho revenge ibi bintu bikomeje gutya byavamo ikindi kintu byabyari ikindi kintu kuko nabo nawe ababikorera na abantu kandi bafite just nibyo nanye mvuga niba byageze ku rwego bikorera Bruce Melody crema byageze ku rwego Bruce Melody afite tour muri Canada byageze ku rwego ubu hari mobilisation imo gusansiribiriza aho bita ngo aba big energy baguza amatike ngo bayasubize bari muri Canada urumva rwego bigeze ibyo rwego umusibeje cyangwa ejo bundi nabonye channel ziri gukubitwa ama strike kandi na Rocky channel bayiriye strike ibintu byaba ari biginaje ibyo byose yago arimo kwihimura ariko nanone ugatekereza uti nawe ari kubikorera abantu bafite na mbaraga feedback yago ni umuntu abantu bavuga ngo yago ngo hari ukuntu ngo adafite ubwenge na muntu ushobora gutegura ama operation nk'ari atagira biragoye ko wavuga ko adafite ubwenge ubwo se waba umubeshejeho ubundi hari ibintu umuntu akora ngo tubona kuko byagenda kose abishoramo ubwenge akabishoramo igihe akabishoramo cash bro abishoramo cash rwose sabe ndagiye mbihuze n'ibi bintu sabe ni muntu kimbere agisohora statement avuga ngo abakunzi be bihangana ararwaye agiye kubafasha yakaruhuko yego umuntu wa mbere wakoze interview ni yago avuga ngo nababwira ibyo arwaye ngo nababwira ibyo arwaye yarabizi n'aya mavideo atarajya hanze
ahubwo se tukiri kuri operation nindi ukurikiye. Ndagusuje kano nje kuguha ikaze wowe ukurikiye Ego Sound Studio. Ni wa mwanya mwiza tuganiramo n'abatumirwa, tuganira n'abantu batandukanye bo mu Rwanda. Turi ni mu karere haryo bose mu karere ka Gasabo. Turi mu karere ka Gasabo. Yeah. N'abantu bita kuri Alarume. Hanyuma rero reka tubahe ikaze aho muherereye hose mu gihugu, uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba. Cyane cyane abantu bo mu majyepfo bajya batubwira ko badukurikirana ndetse n'amajyaruguru n'ahandi hose waba uherereye mu gihugu, turagusuhuje. Dusuhuze n'inshuti zacu ziri mu Bugande zitwereka ko zidukurikirana 5/5, abantu bari Zambia, abantu bari Maputo, abantu bari USA. Dusuhuze Olivier, turagusuhuje cyane nawe twereka kudukurikirana 5/5 n'abandi tutagiye tuvuga. Mwese tubahaye ikaze kuri Ego Sound Studio. Reka twakire uyu muntu uri imbere yacu, ni umuntu mukuru, urumva impamvu namuvuze amazina nyine nuko kizira. Reka tumwakira twibwire hanyuma atubwire n'umurimo we mbere yuko tuganira mubanze mu mumenye. Welcome. Thank you brother Clement. Ndagushimiye kandi nanakubwira ngo big up. Yes. Big up kabisa, uri mu bantu bakenzi. Uyu mwuga wo kuri YouTube channel bawuha value, bawukora avec valeur cyangwa bawuha agaciro. Indangagaciro zawe, indangagaciro za YouTube channel yawe nukuri I really appreciate kandi akwifuriza iterambere. Thank you brother. Yeah, nitwa Placid. Umunyamakuru mu buzima busanzwe, yego. Nkaba umukinnyi wa filme, nakenye muri filime zitandukanye, yego. Bari nuri bumba nagahita yikanga zikonje kumufata ndi nka ribu. Ya nakenye muri za Steamade ndo muri ribu. Ya nakenye mu yitwa Indoto, nakenye mu yitwa The Bishop's Family. Yes, ya Samu, ya Samso. Ya Samso. Samso bura ni inshuti yanjye byataye. Samso ni umuntu wanjye rero. Bura Samso. Samso. Kigeze gukina na kantu. Agafilime kagaseri. Kera kubera ko bura twiganye ibintu bya acting. Yego. Film acting. Yego. Twabyiganye hano mu mujyi twigishwaga n'umutipe witwa Manzi. Yitwaga Manzi muri filime ariko ubundi yitwa Kayumba. Manzi wakinanaga n'umukobwa witwa Fabiola. Filime y'urukundo. Ni ya indi ya kera, amarira y'urukundo. Aha, amarira y'urukundo. Mise nyibuka. Sawo mutipe rero niwe watwigishaga, niwe wari umwarimu wacu mu bintu bya filime and television acting. Tubyigana na Samson. Ubwo nyine uvuze Samson ukora hasi unyibutse ibuye. Uriya Samson ni inshuti yanjye. Samson uko amaze kugafata akatwibagirwa. Bo buriya wenda n'ibindi by'abakire bose buriya ntitukarenganya abantu, rega urwego rwacu umuntu ahita ashaka abantu bari buganire ibintu by'imishinga. Ya Clement, so ubwo rero ni Placide nyine, nishimiye kubana nawe kuri Ego Sound Studio. Ariko nanabwira abakunzi ba Ego Sound Studio ko nanjye mfite YouTube channel yitwa I Am Media TV.
IM n'ubufatanye ibingibi biba tubatunagira ngo kiduce cyakintu kimaze iminsi muri ya collaboration muri hano ubwo abantu baba batabibona ngiye mbibona uburyo government yacu ishyira imbere ibintu bya cooperative ubanye n'amahanga reka duhere wenda mu buryo runaka na runaka nibiteranya yego barubaka inzu barubaka urazana iki gitekerezo nzanikireho sheya yego yego bikagira inyungu ku mpande zombi gufatanya n'ukuri n'ukuri buriya abantu babahanga nibo bajye bavuga yuko niba ushaka kugera hafi vuba wiruka wenyine iyo ushaka kugera ahantu hafi vuba wiruka wenyine ariko iyo ushaka kugera ahantu kure burya ujyana n'abandi ujye ubona muri ibi bintu bya atletisme hari ikintu bita sprint akaba nicyo bita marato ura sprint ni ukwiruka ahantu hagufi mu gihe gito umuntu wese aba yima makipe buri muntu aba yima ni ugusigana ariko marato nibo bagera kure kandi burya bagenda mu kivunge yego buri hari n'igihe bigora kubatandukanya ngo yasize undi nanjye kera nkiri muri primary school nigeze kujya muri peace marathon i Remera yego uretse ko nabonye twiruka ntaguzi wakurushije ntagumenye uwambere ntagumenye uwambere urabizi ko ufitanye amashyari n'abantu ufitanye amahari n'abantu urabizi ko nta kindi baguteze ishusho ryawe ariryo rizagukubita hasi yego abajene banirwa kubikontrola kubera amafaranga bariya ndaretse koko ngaya matabi ngaya bibimoki ngizi ndabatera abafana babo urumva bivayo yaba abakobwa bote arakantu ejo bundi umuvugizi wa Ribu yavuze baramubajije bati ko ari abantu byitwa ko bategwa abakobwa aravuga ati imbeba itegerwa mu nzira ica Kera nta muntu uzagutegera ahantu utajya unyura kirazira umuntu muri karitsi umuntu yashaka kugutega ngo kwambura gucucure buri uzi kutegwa n'umuntu ukuzi ariko n'ubundi umuntu utakuzi ntiyakwambura imbeba retegerwa buriya n'umujura ajya kwiba ahantu yamaze iminsi yes imbeba itegerwa mu nzira icamo rwose ya nuko byagenze abatipe bira bastinga kugera ku rwego byajemo udutsiko Sabe ajyana n'abambari be barimo Irene barimo Chita we ni inshuti magara se n'umwambari n'ubundi kuva na kera bo yego barimo DJ Brian ni magara ntunzi barimo Rocky nagengo ye n'abandi yego umujene arabicunga aravuga ati aba bantu ibyo bankoreye byose nibyo kunkubita hasi ubwo ndavuga nde yago pondat aravuga ati kibuga ngiyewe ndakiga nte ku buryo brand nubatse izina ntubatse ritarangira ndireba nibwo hatangiye none intambara ziri open wati nubundi zari z'ubutita ariko none zibaye ni hashye hahiriye rimwe yago ni umuntu abantu bavuga ngo yago ngo hari ukuntu ngo adafite ubwenge na muntu ushobora gutegura ama operation nk'ari atagira biragoye ko wavuga ko adafite ubwenge ubwo se waba umubeshejeho ubundi hari ibintu umuntu akora ngo tubona kuko byagenda kose abishoramo ubwenge akabishoramo igihe akabishoramo cash bro akabishoramo cash rwose sabe ndagiye mbihuze n'ibi bintu sabe ni muntu cy'imbere Sabe ni umuntu n'ubundi wakuze gutyo ubuzima bwe abuhisha utamenye ngo Sabe ni iki atekereza iki abenshi nta nubwo rega banamuzi buriya nubwo bapfa gupostinga amafoto uretse umuntu baba barakoranye ibiganiro abantu babanye ariko abantu benshi na majorite bo kuri iyi mihanda ntago bamuzi nta muntu uzisura ntago bamuzi ariko Sabe akaba umuntu w'inyaryenge w'indyarya utigute Sabe ndamwibuka akora ku Nyarwanda no kugihe yagiye agira amakesi arenze imwe y'abahanzi yabagafitanye nabo ibibazo biri personnel yarangiza akabakoraho inkuru zo kubangiza zo kubandagaza zo kubasebya hari umukobwa witwaga Sandra Teta ariko iyo story nayo narayumvise urayizi we ngo bageranye na kure no mu rukiko byageze Sandra Teta byarangiye amutsinze Sabe ategekwa gusiba cyangwa kunyomoza inkuru yari yamwanditseho urabyumva ya Sabe yigeze kugirana ikibazo n'umuntu witwa Bahati Makacha uwo muri Just Family icyo gihe yari akiba muri Just Family bapfa
umukobwa bombi bateretaga Imana imbabarire imuhe n'urukodeshera yitabye Imana nawe yitwa Sandra icyo giye akundanaga na Bahati ariko na Sabe amutereta urimo ko byumva ndabyumva kugeza aho yaje gukora inkuru reba gukora inkuru muri iriya myaka ukayitangaza mu gitangazamakuru uvuga ngo Sandra abana na Bahati mu nzu no muri iriya myaka muri iriya myaka urumva nko kuri famiye y'uwo mukobwa aho byageze iyo nkuru nayo byaje kurangira ategetswe kuyisiba Sabe afite inshuro zitari munsi y'eshatu yarezwe muri RMC Rwanda Media Commission n'urwego ruhagarariye abanyamakuru n'ibitangazamakuru inshuro eshatu ajya kwitaba hejuru y'inkuru yabaga yatangaje ku bantu kubera iki mfitanye nawe ikibazo kiri personnel kukwitura cyangwa ku babyita gute mu kinyarwanda kwihimura right kwihimura nuko ndi bukoresha ububasha mfite ko ndi umunyamakuru wandika kandi wandikira igitabo yego ukore inkuru mbi sibyo none ukibaza ese yago yaririzaga umuntu wakoraga ibyo bintu muri iyo myaka ni gutata kugira ishyamba cyatagutega ibyo bintu byose muri imyaka harimo n'amafaranga none muri iki gifite n'amafaranga none zidasanzwe wabyumvise so Sabe kuko yari inshuti na Irene bagenda gutyo bajyana umujyumwe na Chita yego Rocky ni umuntu wiganye primaire hano mu Gatsata n'umuntu witwa Irene nabo ni magara ntunsige yego nawe barajyana Brianne nk'umuntu Brianne aza yinjira muri iyi game yapfumuriye muri gengo ya Rocky yabatwitse kugira ngo yaje atwika kabisa Ewan Brianne aza nawe nkubwira ibyo aho yaturutse n'iki n'iki Wenebyo ibyo birahagije tuzabigaruka mu kiganiro cyacu. Ndashaka kugira ngo nkwereke icyo yaguhitaga gakundi nanereka abana ko gakundi nakabandi. So babaye benshi barifatanyije hagiye haziraho nabandi bitwa ba Jihad. Yego. Akabishuti na Brianne mbese byari nko kuvuga ni munyangire. Krema niba ngiye tugiranye ikibazo. Njyewe inshuti zawe nazo zirahita ziba abanzi banjye. Nuko byagenda ikintu tipe twa yago yisanga. Asigaye wenyine ikibuga kimucuramiyeho ariko n'ubundi cyari cyamuhengamiyeho cyari cyamuhengamiye ariko ubwo uribuka ko yari yararangiye ndetse ibitangazamakuru byose byari byamufashe yaguye anyweye itabi yaguye ateye we siwa nibyo n'umunyamakuru bitwaga ngo arahayarinze yageraga muri systeme ye akabona biranze ati ibi bintu ntago ari ibyanjye akavuga ati ibi ntago ari ibyanjye kubera ba bantu bishyize hamwe ahubwo agahita ajya gushinga iki kubera ba bantu bari kugira ngo nyine arindimuke bo kumurwanya umujenerali nawe yaje kubitekereza avuga ati ariko yago pondate muri twa dutera imetwe njyewe umuzi ko ndaho gusa geto yute aravuga ati njyewe umuzi ko ndaho gusa yaje no kubikoreramo amakosa ariko ntekereza ko ari amakosa yamusevinze yaje kuzajya avuga amagambo akomeye ayo yo ntago twayashyigikira yaje no kuyasabira imbabazi yego ariko yaje kwirwana we nk'umuntu wabonye amafaranga kandi amafaranga yakuye muri iki muri YouTube nta kindi abo bantu bapfaga nabivuze bapfaga ikintu kitwa amafaranga bakuye muri YouTube channel menshi ariko nanone tugarutse kuri icyo kintu buriya sintekereza ko aba bantu bapfuye amafaranga gusa ahubwo hari ukuntu umuntu avuga ngo runaka yigize kibamba urugero reka tumuhanure niba yago yarafashe initiative yo kujya gusura Titi Brown muri gereza Titi akafata initiative akavuga ati sha yagwa ibintu nkoreye nitsoka nzakwitura yagera hanze agasanga ikibuga cyaracuramye agahita atanga interview ahajya hejuru avuga ati sha mukobwa ndabona uri kujya ni mu majyepfo njyewe ndagerengamo kandi ndabona ntagarurira burangiye choice ya Titi ndayumva kuko yabonaga ko nta hantu yago yarakeneye support y'abantu batuma agaruka mu buzima yaravuye ahantu hatari heza yego akeneye amaboko y'abantu counseling yego akeneye no kuri twa dufaranga kugira ngo yongere yumve kageze mu yindi yego yongere yiyubake
ibyo byose rero ntago yigeze avuga ngo reka ngende byibuze narakubite yagwe ikiganiro kimwe mushimi we yarebye yaje kimwe ahubwo yaravuze gitangiye gucuramira ahantu ndabona byahenga yaje igifuga gitangiye gucuramira yiyibagiza bya bindi yamukoreye ariko titwe ntago namurenganye ejo bundi yanasabye n'imbabazi erega buriya ari ibintu tuvuga umuntu uvuye hari ahantu krema ubwenge bawumeze buri hari ibintu tuvuga nanone rimwe na rimwe ugasanga ntago twakoresheje inyura bwenge nubwo wasaba imbabazi ntago bikuraho icyaha buriya imana ngiye nyambihitanga mu rugero nkabwo ati imana yababariye Adamu na Eva ariko ntiyabarekiye muri Edeni buri imana yarababwiye ati mwebwe nimukora ikosa no gupfa muzapfa nese ubu umuntu bimubuza gupfa ntukora icyaha ugasaba imana imbabazi ariko ntabwo bikubuza uzagaruka bivuze iki rero bivuze ngo ibyo twakora byose ibyo wakwigira byose icyiza ni ukwirinda kubera ko unyuze hariya ugakosa ukanyura hariya ugakosa bivuze nk'amakosa yawe uko ugenda yiyongera utagabanyaho na gito uko byagenda kose uri kurimbuka ubugana ku rupfu kandi ikindi aba bajene yago yaje nawe kuzajya ategura mu operasi avuga ati ariko abantu batanyifuriza kubaho bambanira badashaka ko ntera imbere badashaka kumbaho kandi bamwe muri bo harimo abo nafashije yego ngiye nk'umuntu nakwidefandane nakora iki yafashe imbaraga z'umurengera azishoramo aravuga ati nanjye ngiye kwihorera bro bano batipe n'abantu babaho ubuzima buri shambare deni bariko nabivuga bunyanyagiye ku buryo umushatse ikintu kimutura biragoye ko umushobizi buriya hari umuntu umwe twabanaga mu minsi yashize yigeze kumbwira akantu arambwira ati ngiye nsigaye ncunga umunwa wanjye kuruta uko ncunga umutima kubera ko akantu kose n'inyoni yakagurukana burya ntabwo ati ngewe umuntu ahaye umuntu sitori ahita yijyana yibwira undi ayibwiye undi undi ahita yikoramo sitori umutipe yari afite filime ashaka gukina uyu munsi yagiye kubona sitori ye yaganiriye umuntu kompuretema noneho bagaruka banakosoye mu tuntu bashyiramo uturingushyo bashyiramo uturyoshyo agiye kubona abona wa wundi yayiganirije niwe meyini karagita niwe meyini karagita urumva bahise bamugira meyini karagita iyo niyo si turimo iyo niyo si turimo ntago tayari ntabwo twabishyigikira ariko umujene yarihimuye yihimura nabi ntabwo twabishyigikira ariko nawe nibwo bwari uburyo bwo kudefanda brandi yashoyemo amafaranga akora ama operasiyo krema buriya kuri ubwo buryo bwose nakubwiye sabe yabagamo bwo kwihisha umuntu wakoze operasiyo yo gutura kandi abantu ntibazigere batekereza undi muntu niyago wayikoze yanayishoyemo n'ubushobozi nshobora kukubwira hano umubare w'amafaranga kubera ko umuntu witwa sabe agisohora sitatimenti avuga ngo abakunzi be bihangana ararwaye agiye kubafasha yakaruhuko umuntu wa mbere wakoze interiviyu ni yago avuga ngo nababwira ibyo arwaye ngo nababwira ibyo arwaye ariko rero yarabizi n'aya mavide atarajya hanze rero krema turimo kugana ku musozo ariko reka nkubwire ikintu kimwe umuntu yaguye menshoninze amubwira ati wasabye imbabazi ntashaka zisabe kuko uyu mujene afite ama operasiyo akomeye wabonye ibintu ejo bundi byabaye kuri Bruce Melody Nyagatare ariko se biriya bintu byo nabyo wenda tubigarutseho gatoya Bruce Melody yigirira ati njye nzajya amubwira ngo muvuge byeri musubiremo n'ubundi naje nje kubagura igitaramo cyari he n'ubundi naje nje kubaririmbira zose ndazimanuka yavuga ati mu byo gabyere ati bigeraje n'ibyapa binini bya karundura kiriya gitaramo cyabereye hehe nyagatare cyari nyagatare nyagatare ni iwabo wande ni iwabo wayago njye ni naho iwacu niho mu rugo cyane hariya mu mujyi hari igitaramo cyabereye hariya muri iriya santere hariya hepfo y'ikibugaho igitaramo cyabereye niho mu rugo ni iwacu sibyo n'abadukurikiye kuri Ego Sound studio uzabyumva n'abazi ko mbeshya azanyomoza ariko abantu bacu si ahantu hose barahari ubu ngubu mu kanya ninza kubanyuzamo aka kavidewo baraza kutubwira ibyo operasiyo nubishaka nzayiguha ahubwo se biriya bintu
buretse mu byukuri nge nabonye aka video kagace punditi ari ku kadiskitaho na keza nge rero ka nkubwino ntarabona iri ya video furu yo kuri te kagiye nkubwino rero kuno bira bintu kuko ni yago wishyuye yarishyuye amafaranga menshi kuva hari igitaramo cyabereye ugere wabo wa yago bita tabagwe yego ni 1000 kuri moto Inota y'igihumbi. Hara ni mu mugi wa Nyagatare. Niho kuva nkaho ujya hano hepfo. Nukuvuga ni nko kuva nkaha ujya ujya mu mugi. Ujya mu mugi. Eh, ntago ari kure. Ni umuhanda ukoze mwiza wa kaburimbo, ushobora kurenza iminota 20 utageze wabo wayago. Hanyuma biriya bintu akaba yarabikoze mu rwego yarateguye. Yafasha abantu bagaragaze. Eh. Bamwumva. Benshi. Burubyiruko. Ndetse bari abantu banahageze hariya nge na mfite amakuru y'umunyamakuru wa ukorera flash ya hariya ko flash igira ishami hariya Nyagatare yego wampaye amakuru yose banahageze basanze hari abantu babatanze kubera ko abantu bakunda ibitaramo hari abantu bo mu cyaro babaga bavuye aho bitazaruko muhehe muri bira bice by'icyaro baje mu gitaramo baza kare kugira bajye kuri ya myanya y'imbere aho bazajya bavuga bagaragara abantu bazanye ibyapa n'abari bari muri uwo mugambi muri operasiyo basanze hari abantu babatanze imbere nabwo barishyura kugira ngo abantu bari imbere basubizwe inyuma ba bantu baje bazanye ibyapa nabaje kwica vibe za Bruce Melody begere neza stage guri ariko se biri abintu si bura twabifata nk'iki aho subi ibintu yago nibizamukoraho revenge oya nge uko mbitekereza Nagira ngo tuze gusoza ngiye ntanga igitekerezo cyanjye. Uko mbitekereza ibi bintu bikomeje gutya. Byavamo ikindi kintu. Byabyari ikindi kintu kuko nabo nawe ababikorera na abantu kandi bafite just ibyo nanye mvuga. Niba byageze ku rwego bikorera Bruce Melody. Crema byageze ku rwego. Bruce Melody afite tour muri Canada. Byageze ku rwego ubu hari mobilisation imo gusansibiriza aho bita ngo aba big energy baguza amatike ngo bayasubize bari muri Canada urumva rwego bigeze byo byafasha urundi niko biri kugenda bizaba ibintu yubona bije mu minister akagira icyo avuga nuko baba babona ko ibintu byageze ahubwo se je uriko nabonye yagwa mushimira akumushimira yaramukebuye amwereka ko atari byo ariko yago nuko gushimira kuko uri umuyobozi ariko nubu aracyarase ndi bombe no mukanya mbonye ndi breaking ndi ngo ndi gasopo yarekuye se nano yarekuye no mukanya so rero hari ibindi byinshi ara operation ngenzi ziteguye kuri ba Irene ahubwo se tukiri kuri operation ninde ukurikiye m Irene hanyuma sikonzi ko yamubomoye Agahusha Agahusha ibyo yabisabiye n'imbabazi eh yabagiye kongera kumusubira iyo operasiyo yitegura aca mu bantu kandi abantu n'abantu ushobora no kubeshywa sibyo kuko ngo bura operasiyo za Sabe zose yagiye mutegura wo kugira ngo iri yimufatishe gutya mu gacu hari izindi zari zarapfubye kubera abantu bagiye bamubeshya sibyo urani yabari bamubeshya hanyuma se ngeje umusibeje cyangwa ejo bundi nabonye cano ziri gukubitwa ama strike kandi naroki cano bayire strike ibintu byaba ari biginaje ibyo byose ko nawe yiteretse akavuga ati nanjye nabonye bakubita strike wowe reka nkwereke ati nanjye muzizane kuri iki wowe reka nkwereke sibyo umutipe ndakubwira ngo ibi bintu yabishoyemo amafaranga menshi yaciye mu bantu benshi ako banza n'ibi bintu bibamo amafaranga nuko tutarabisobanukirwa uzabimenya ubu nawe ubumenya ntuzongera kuzajya untumira hoya sinakura ya makuru ntaje ngo nitabaze proceede umaze igihe muri ibi bintu birimo amafaranga menshi cyane ari nayo mpamvu ubona nyine birimo gutegurwamo ibintu bikomeye niba ugeze ku rwego uhagarara ugahangara umuhanzi nka Bruce ufite management y'umuntu nka Coach Gaelle management ya mbere ikomeye mu Rwanda ikomeye mu Rwanda brand ikomeye hagari mu Rwanda gusa sibyo so ntekereza ko yuko rero ibi bintu abantu batashoboye gukemura bikiri mu nzira nziza bizagorana ko bizakemuka byarageze kuri uru rwego
yago arimo kwihimura ariko nanone ugatekereza uti nawe rega ari kubikorera abantu bafite nabo imbaraga n'ubwenge feedback kandi kumugabo yavuze ati niwirukankana niwuze ugiye usiga imbaraga zigusubiza he umugabo bamugarukana ko bamutamo cyane nkasoza ngira nte rero yes naye mamabwira rero ngo muri Ego Sound Studio nta kintu muzatuburana dufitemo talent detection aho tuzajya dushakisha impano ziri mu Rwanda ndavuga ngo structure ya Ego Sound Studio ukuniteye tuza muri iki kiganiro bita KGL Talk Show tukabomora ikintu cyose cyavugiwe mu gihugu kibarizwa muri KGL Talk Show hanyuma iyo tumaze kubona ibyo bintu byose tubikuramo icyo bita Rwanda Rising Star Talents aho ngaho rero niho tugenda tuvuga ngo hari atwakubise havuyemo iyi mpano iyo mpano duhita tuyishyira muri Rwanda Rising Talent dufite studio mu Gatenga ukeneye gukora ingoma turayimukorera ukeneye n'indi support tukayimuha hanyuma mu gitondo tugira icyo bita kazi ni kazi show aho tuganira n'abaturage bari mu kazi hirya no hino mu gihugu bakatubwira ukuntu akazi gateye hanyuma rero y'ibyo tugenda tubidepartisa mu madepartement atandukanye ku buryo bibyara icyo bita Automility Solution. Automility Solution rero ni company ibumbatiye hamwe ubuzima bwose bwa showbiz n'ubw'ibinyabiziga. Aha ngaha tukaba tubabwira ngo ukeneye kugura, kugurisha cyangwa se ukeneye gukodesha ikinyabiziga waza muri Automility Solution. Wari ugiye kumbwira ngo iki? Clément ni bo zaba i Kigali kabisa. Ubundi ibintu by'amatiko twaje kubaca. Ubundi njye ndi gakondo y'inahada ntabwo wagira ubwo bwenge atari kavukire nuko nguko nuko numva se ibintu byose wabi wabyangurobe ni ukuvuga ngo ubundi showbiz yajemo amatiku kandi aya matiku nta bundi buryo bwo kuyaca mu buryo burambye yego nuko abo structure y'uburyo umwana avuka agakura akarerwa akagera ku rwego rwo kwifatira imyanzu yego ni muri urwo rwego rero twe twabitekerejeho turavuga ati KGL Talk Show izaba umuhigi hanyuma wibonye nk'umuhigo tumushyire muri Rwanda Rising Star tumugerageze azamuke tumukorere ibisabwa byose kugira ngo umuntu agere ku rwego rushyitse namara kugera ku rwego rushyitse yinjire mu kazi yego duhite tugwa muri kazi ni kazi show yes hanyuma rero twantame ariko niyo umuntu nka Ego Sound Studio washobora gutegura ibintu nk'ibi shout out kandi ibintu byo dukeneye dufashanye ko twafite contents zigera kuri 12 tugomba kujya tubashyiramo asante sana kabisa tuzasubira rero butaha mukomeze mukore subscribe tugende tubana gatanu kuri gatanu ngewe ndi Clément asante iyi ni KGL Talk Show. Thank you.